Reka nongere ngusuze ndetse nkwifurize gukomeza kugubwa neza ngo haikaze makuru agezweho hano mu byukuri muri studio zacu ndi na mugenzi wanje akaba rero ari umusese muzimu bya sport aho tubazaniye amakuru agezweho mu Rwanda birumvikana turaza kureba umukino ugomba kuba ku munsi wejo kuwa 19 z'ukwezi kwa gatatu 2023 n'ekipe ya Amavubi cyangwa se ikipe y'igihugu igomba kubanza gukina n'ekipe ya Ethiopia mbere yuko bakina na Benin turaza kubiganiraho n'andi makuru tubafitiye abakinnyi batabashe guhagurukana n'iyi ekipe basigaye hano mu gihugu cy'u Rwanda gusa abakinnyi nabo bikaba byari bitezwe ko bagombaga kugenda ariko finally umutoza Carlos Arosferari akaba yafashe option cyangwa se icyemezo cyo kubasiga turaza guca mu ekipe ya sport imaze gusora list y'abakinnyi batatu bagomba kuzavamo umukinnyi umwe wahize abandi mu kwezi kwa kabiri bagiye guhemba umukinnyi w'ukwezi kwa kabiri turi mu kwezi kwa gatatu urumva ko nako kurimo kugenda kurangira urumva ko ibintu kabisa birimo kugenda biba uburyo barimo kugenda bamenyereza Rayon Sport ikintu kimwe hanyuma kandi tuze no kureba muri transfer uko bihagaze n'andi makuru menshi cyane turaza kugenda tuganira ngo hayikaze muvandimwe bwira abadukurike cyangwa se burya umugabo ntabwo avugwa arivuga hanyuma yamara kwivuga abandi bakikiriza ikazira muri studio murakoze cyane ikaze mazina yanjye banjenganya Bernard muri make ni Bernard zina rya Gastrino banyita Toffees Toffees rumusesenguzi garagare ko ndi numusesenguzi kabuhariwe ni umbi zina Toffees ni inararikinye cyangwa se inararicunze muri rusange so rero ndagira ngo turebe aya mavubi yaraye ahagurutse ndetse amakuru arimo kutubwira ko ubu bamaze kuba bagera rwose ara muri Ethiopia ku munsi wejo bafite umukino hoteli yo kubamo bayibonye barimo kurya bameze neza ikirere ngo ubushyuhe burajya kungana nubwo nubwa hano I Kigali ugiranije temperature z'ubushyuhe gusa n'ekipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi umutoza Carlos Arosferari yafashe abasore batatu barimo n'umuzamu twahaga amahirwe ko ari buzabanza uzabayoboye izamu rya ekipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi dore ko n'ubushyize ariwe mu mikino baheruka gukina wabaga ariyoboye ubwo ndavuga kwizera Olivier byarangiye amusize ese urabona abazamu babiri afite hari Ntwari Fiacre hakaba n'uyu Ishimwe Pierre wa EPR Ntwari Fiacre Noir Aisto Kigali urabona abazamu nindu hamahirwe yo kuba yarinda irizamu bite nuko uyu mugabo adahari muri rusange kwizera Olivier adahari turebye ko Ntwari Fiacre Ntwari Fiacre umuzamu wa Aisto Kigali yasayine ndabyumva njyewe mu kumaranga mutima yanjye mbona ariwe yakabashe gukoresha yakabanje mu kibuga hanyuma se nuza kureba ariko mu ma ekipe yinjijwe ibitego byinshi uraza gusanga ekipe ya ISO Kigali yarinjijwe cyane kurusha ekipe ya APR navuga nti se ntabwo bwaba ari uburangazi bw'umuzamu ese bwaba ari ubuhanga bw'umuzamu kuba ekipe ya APR itarinjijwe ibitego byinshi kuko nuza kureba Ishimwe Pierre ibitego byinjiye mu muzamu ni bike nubwo ekipe ya ISO Kigali yinjije ibitego byinshi ariko nayo yagiye yinjizwa ese ntabwo Ishimwe Pierre ashobora kuba ari mwiza kurusha Ntwari Fiacre donko uko mbibona APR ni ikipe ishobora ubwayo kuri buri ruhande ikomeye kurusha Aisto Kigali turebye Ntwari Fiacre ntabwo yakagombye kubanza mu zamu ry'Amavubi tureba clean sheet ze ndumva uko bibona ari ugomba kubanza mu zamu ukurikije fitness ye ku buhagihagararo cye clean sheet yagiye akora uburyo yitwaye ukumva ko birashoboka cyane kuba ariwe uwari banzamo izamu so hanyuma rero kuba gishweka yasigaye ubwo nimvuga gishweka ku batamuzi ni kwizera Olivier yamaze kuba asigara we birumvikana gusa amakuru twabashe kumenya nuko afitemo akabazo k'imvune hanyuma undi mukinnyi basize navuga ko n'uyu musore nyarugumo yize ni umusore ekipe ya Aisto Kigali wavuye mu ekipe ya Poya MVC mukura Victory Sport Erwazire aza mu ekipe ya Aisto Kigali basize muzamu umukinnyi bita Semeo uyu ni umusore ekipe ya Gorilla ntekereza ko iyi ntagari inkuru iribuze gutuma abanyarwanda cyangwa se abasportifu bavuga ko
umutoza yakoze amabara yari kuza kuba amabara iyo haza kuba hasigaye kwizera Olivier nta kibazo afite wena nibwo inkuru yari kuvugwaho cyane ariko gusiga Semeo gusiga Nyarugomo yize ayo namazira nubundi amenyereye numva nta kintu gikomeye ntaga amenyereye mu kipe y'u nuko tubazi sinumva ko muri liste ya 11 bakabanye mu kibuga ntabwo bakaba nta nubwo ari numu ba super sub ntabwo bari mu bantu basimbura beza twadufite ntekereza ko ariyo mpamvu n'umutoza yafashe icyemezo agafata icyemezo cyo kubasiga so ubwo rero ku mavubi nuko bihagaze reka nkubwire ko ku munsi w'ejo bari buze gukina umukino wabo wa mbere ubanziriza cyangwa se ukubanza kureba niba bameze neza n'umukino wagomba gukiramo na equipe ya Egypte ngira ngo Egypte murayizi neza na equipe yababereye mbi nkuko abanyakoresha ikinyarwanda bagenda bati yatubereye mubi cyangwa se yatubereye mbi ngira ngo muri chan yarabasezereye isezera amavubi Ethiopia. Sio yasezera amavuye muri cyane cyangwa ndi cyane. Yarasezera amavuye. Na ni nayo bagiye guhura mu mukino wa gicuti. Bisuzuma bipima mbere yuko bakira na Bene. Urumva ko ako kantu ni igipimo cyiza ni baramuka bipimye kuri Bene na I mean kuri Ethiopia. Twabonye umupira wa Ethiopia na umupira w'abanya Espagne ya mu wa mupira nagiye numva abanyamakuru basigaye batazira ngo ni rumwe pase nyinshi cyane baragucanganyikisha n'abasore ubona ko bafite imbaraga nke ariko bibuka ko iyi ekipe yabashije gutsinda ekipe ya Misiri yayigize akarima kayo yongera ngo urabyibuka mu gushaka qualification igikombe cya Kani yatsinze Misiri ni iki si ntago byibuka neza ariko tuzi ko yayitsinze muri Kani yuzuye Misiri yuzuye ifite basadi ba Mohamed Salah ba Mohamed Rineni abakinnyi bose nako yuzuye ariko ekipe bereka ko bari hasi cyane ntago ari ekipe gusa yatsinze iyi ekipe ya Misiri ya Ethiopia ndagira nkubwire ko yaragiye igufatira ekipe ya hariya muri Sudani iya Sudani y'amajyaruguru cyangwa Sudani iyi Sudani nini nyine izwi irayibatiza irayisezera so iyi Sudani rero na twamaze kubona ko ni ekipe ifite abakinnyi bigararito ariko bafite ubushobozi cyangwa se afite touch ziri ku rwego rw'ejo ku buryo bagutera baro kugira ngo uzabatsinde biba ari ibintu bigoye so ni igipimo cyiza regiye amavubi baba batsinze aba basore twaba nibura dufite icyizere ko hari n'icyo bari buze gukora ku ekipe ya Bene twamenyereye ikipe yacu y'amavubi hahindutsemo impinduka nyinshi guhindura umutoza kuba igenda ireba ko yongeye ubusatirizi byo bita kuzana super sub ushaka abasimbura beza abasimbura beza ubwo rero urumva ko reka ibi turi buze kubimenya turakomeza tugende tubikurikirana ntekereza ko nuko bazabana natwe uyu mukino dushobora no kubagezaho ahubwo reka twinjire mu ekipe ya siporo mu kanya gato aka design keza agafoto keza rwose aka design inzwe n'umudesigner wa siporo niba ariko turi buze kubyita kuko ni inkuru turi gukura ku rubuga rwa Rayon Sport bayise ngo ni Rayon Sport bamaze gusora abakinnyi batatu bagomba kuzavamo abakinnyi umukinnyi umwe uwukwezi kwa kabiri muri abo bakinnyi ndagira nkubwire ko n'urutonde mu kanya gato maze kuyitereka kuri page abantu barakome bakoze comment ziremere cyane ku buryo amahitamo kugira ngo azaboneke biragoye kubera ko abakinnyi bamaze kuba bashyirwaho bagomba kuba bavamo umukinnyi mwiza hari uwitwa Isombe wiri onana ubwo ndavuga mu kwezi kwa kabiri hakaba uwitwa Heritier Nzinga Ruvumbu uyu nawe nuwashyizweho ndetse n'uyu bita Joachim Ogera aba ni abakinnyi bigoye kugira ngo babonamo umukinnyi mwiza wenda umukinnyi navuga ngo ushobora kuza kwiburamo navuga ko ari onana ariko sinzi ko onana ari buze guhandaho kuri bahanyaswa bibiri Joachim Ogera na n'ubu ngubu umeze neza ariko twareba no kuri uruhande rwa onana ni onana watsinze ekipe ya APR ahabwa amafaranga ngira ngo ibura byibuka ahabwa amafaranga n'abafana b'ekipe ya Rayon Sport ni Joachim Ogera muri weekend ishize yaratsinze ndetse no mu biri yayibanjirije navuga yaratsinze nawe ahabwa amafaranga ni Heritier Nzinga Ruvumu usigaye atera amakufura ya makufura nabongo ni nka passe ya nyuma ibintu bikaba biraranye mbese ubona ko abo bakiri kugira ngo bave mu mukinnyi mwiza sinzi uko biribuze kugera mu by'ukuri ubusesenguriabo bakinnyi ubuhanga bwa buri mukinnyi ku cegeti turumva ko turebye
abakinnyi bose ku rwego rwa buri mukinnyi bose bari muri forme zisa nkaho zegeranye. Ariko twaje kureba tukareba Eritier Vumunzinga ku bwanjye mbona ari we wakafashe igihembo cy'uku kwezi kwa kabiri. So ubwo rero abantu bose barimo kugenda batora, ubwo nawe uri buze kutwandikira muri comment utubwire uko ibintu ubyumva cyangwa se uwo ubona uhamahirwe ushobora kuba wavuga uti uyu niwe nifuza ko atwara cyangwa se ayobora cyangwa se ahabwa iki gihembo cy'ukwezi kwa kabiri. Hanyuma ekipe rasoro ubu tuvugana iri mu burase mu reka tuvuge ni mu majyepfo y'uburengerazuba, aho rero uyu munsi bagiye mu by'ukuri kuba abakinnyi bakina umukino wa gicuti. Ni umukino bari bubiye nashoboka cyane ko wanatangiye, gusa ibindi turaza kugenda tubigara uko tubakurikiranira iby'umukino. Amakuru nakagaruka, reka tubashimire mwebwe mwabanye natwe. Amakuru y'imikino nakagaruka, ukomeze mugubwe neza kandi mane kurinde. Wakoze etofisi mu kiganiro, wakoze kubara natwe. Murakoze, mukomeze mugire umunsi mwiza. Ciao ciao.